Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma n'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugize umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana mpaye ijambo Imana mpaye ijambo rikomeye cyane ni ijambo ririmo inyigisho hari kurusha kubwiriza kuko narisubwe numva ndushijeho gutekereza no gushaka kubyinjiramo sindi butinde ariko ibyo ngiye kuvuga ni ibintu bishobora kuba bigiye gufasha benshi kwisobanukirwa no kumenya agaciro kabo cyane cyane no kumenya icy'Imana yabakoreye ni ijambo rigufiya ariko rifite ubutunzi bwinshi cyane kandi rifite intego ikomeye cyane reka dusenge Imana Mwami Yesu tugushimiye kuduhaye aya mahirwe yo kumva ijambo ryawe ni ijambo ry'Imana ryongeye kuba igikoresho cyawe gusa ahasigaye utambutse ijambo ryawe abagiye kuryumva hano mu rusengero ubahe imigisha n'abazaryumva nyuma kuri Kwizera Yesu TV nabo ubahe imigisha kandi rifashe imitima ya bose bazaryumva kugira ngo bamenye intumbero yawe n'icyo ushatse kubigisha mu izina rya Yesu amen ndijambo tubona mu Bakorinto ba mbere igice cya gatandatu umurongo wa 19 b no 22 e bose nagiye impamvu nayo kuze gukora kugira ngo ndase ku ntego neza tudatinze kuko harimo ibintu byinshi umuntu yanavugaho ariko kubera intego nahisemo kuvuga ahangaha nyine nk'uko mbivuze nonaha haravuga ngo kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge ngo ni 19 b kuko mwaguzwe igiciro ngo ni 20 e kasubiremo kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge kuko mwaguzwe igiciro iri jambo ni ijambo nasomye numva ngize amatsiko yo gushaka kumva icyo Imana ashaka kuvuga ahangaha muzi ko hari inyigisho nyinshi muri iki gihe zivuga ngo twamaze kubaturwa twamaze gucungurwa Yesu yatanze igiciro ubu ngubu ijuru ni ryacu twaremewe kuzajya mu ijuru n'ibindi byose bashaka kuvuga ariko iri jambo nk'uko Imana iri mpaye ndagira ngo mutege amatwi mwumve mu by'ukuri koko Yesu yatanze igiciro yabuze abantu atanga amaraso ye abantu bamwemeye bose bakabona agakiza k'Imana abamwizeye nk'umwami n'umukiza bakihana ibyaha byabo byose kandi bakemera ko yapfiriye ku musaraba abo bantu bafite agakiza k'Imana rwose nange ndimo nawe urimo ubyizeye gutyo ni ijambo ryiza cyane yemeza yuko hari abantu bamaze gucungurwa n'amaraso ya Yesu ni inkuru nziza kandi iyo icyo kiguzi kibaye icyawe nta n'ikindi kuko wakongeraho uba waguzwe nyine cyangwa se uba wacunguwe cyangwa se ibyaha byawe biba byahanaguwe kuko hari ikiguzi cyabonetse cy'amaraso ikiguzi cyabonetse hapfuye umuntu ikiguzi cyabonetse habaye urupfu ikiguzi cyabonetse amaraso amenetse ikiguzi cyabonetse habayeho igitambo habayeho uwitambika umwanya wawe agapfa wowe ntupfe ndavuga urupfu rw'iteka
iriyo ni ijambo ryiza cyane. Noneho ahangaha Pawulo amaze kwitegereza Abakorinto aravuga ati koko Abakorinto bazi ko bacunguwe kuko narabigishije kandi barabifashe, bazi neza ko amaraso ya Yesu avanaho ibyaha by'abantu bose bamwemeye, icyo ngibyo barabifashe koko. Noneho Pawulo aravuga ati ariko wasanga bagiye kwitwaza ko ikibuze cyabonetse, noneho bagakora ibyo bishakiye, bagakora ibyaha nkana, bagakora ibyo bashatse binyuranyije n'ubushake bw'Imana, bakibwira yuko nta kosa bakoze, bakibwira yuko ntacyo bihungabanya ku gakiza kabo. Ariko ndasabwa ngiye Pawulo kubahugura kandi ashingiye ku bushake bw'Imana, kuko ari Imana iri mu kubishyiramo kugira ngo mpugure aba bantu, mpugure Abakorinto uyu munsi rero Abakorinto bahugurwa gusa, ahubwo ni jyewe nawe turi guhugurwa. Ntabwo turi abacu ngo twigenge, kuko twaguzwe amaraso, twaguzwe igiciro, hari ikiguzi, hari ikiguzi cyatanzwe, hari amaraso yamenetse. Agakiza yatuvuga ko kaboneka mu buryo bw'ubuntu, wumva ari inyigisho iryoshye cyane ngo mwakirijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Ntibyavuye kuri mwe, ahubwo ni impano y'Imana. Ni byiza cyane, n'amagambo meza cyane, ariko Yesu hano ajya kuvuga ngo ntabwo muri abanyu ngo mwigenge. Iri jambo nawe uganira n'umuntu mu kanya, namubwira iby'agakiza k'Imana kaboneka ku buntu, ariko nzakusanga ngomba kumubwira ngo kaboneka ku buntu, ariko Yesu aravuga ngo koko nguhaye agakiza, ariko hari amategeko akugenga. Winjiye mu gakiza ku buntu, ariko muri ako gakiza winjiyemo ngewe Yesu, hari amategeko nguha. Ugomba kumenya ko utigenga, ubu ngubu ubaye umugaragu wanjye. Iyo utigenga burya uri umugaragu. Iyo utigenga hari ibyo utemerewe. Nubwo mu gakiza k'Imana ntabwo dufite freedom yo kuri ibyo twishakiye, ahubwo dufite imipaka ndetse n'abakomoka gakiza hari mu itegeko, ahubwo utegetswe kubaha. Wowe agakiza ni ku buntu koko, ariko Yesu agutegeka kumwubaha. Yesu agutegeka yuko umwubaha muri ubwo buntu. Yesu agutegeka ko umwubaha, agutegeka kumwubaha muri ubwo buntu wagiriwe. Ntabwo ukora ibyo wishakiye kubera ko wakijijwe, ahubwo nabaga ko nta kagozi kakuri mu ijosi. Uri umugaragu wa Yesu, ugomba kumwumvira. Ntugomba gukora ibyo wishakiye kuko ntiwigenga. Pawulo aravuga ngo ntimukiri abanyu ngo mwigenge. Ntabwo mufite ubwigenge mu gakiza k'Imana, bakozi b'Imana. Ntabwo dufite ubwigenge mu gakiza k'Imana, bene data mukijijwe. Ntabwo mufite ubwigenge muri ako gakiza mwahawe. Ntabwo mukiri abanyu. Ntabwo umuntu ukijijwe abakiruwe, abagikora ibyo mbese ngo yumve ko yigize, yumve ko yagezeyo, yumve ko afite freedom, afite umudendezo wo gukora ibyo yishakiye muri ubwo buntu. Ntabwo muri abanyu, ntabwo turi abacu ngo twigenge. Ntabwo dufite umudendezo wo kuri ibyo twishakiye. Mu gakiza harimo umudendezo wo kwishimira ko twakijijwe, gushima Imana. Ijuru ni iryacu ngo tuzarijyamo, ariko ntabwo turi abacu ngo twigenge, tujye hirya y'imipaka, tujye hirya y'iyo tubuzwa. Kuko mu gakiza Yesu iyo umaze kugeramo akubwira ngo ni byiza cyane wakijijwe, ariko noneho dore uko bigomba kugenda. Ugenda unyumvira buri munsi, ugenda ugendana nanjye umunsi ku wundi igihe cyose, kuko nturi uwawe ngo wigenge. Mu yandi magambo, buriya Yesu nubwo tubona ko yakoze ikintu gikomeye, ariko byaramuruhije. Yaturonse bimugoye, yaturonse amenye amaraso ye. Ntabwo rero agakiza tubona ku buntu gatoragurwa nko gutoragura ibintu hasi n'ibishyimbo n'ibiki byose. Agakiza kaboneka kavuye mu maraso. Nyina ayo maraso rero we aravuga ati koko mwakiriwe ku buntu, ariko njyewe byaramvuniye,
yenda tanza maraso yanjye ngira banteye imisumari ku musaraba banteye icumu mu rubavu bankoje isoni ku musaraba banyemisa ubusa bankoje ibyamfurambi nabonye agakiza kanyu ariko biyimvunye bityo rero ntabwo mugomba gukora ibyo mwishakiye byose muri ako gakiza ngo nuko mwakirijwe kunyine kubw'amaraso yanjye ntabwo muri abanyu ngo mwigenge ntabwo mufite uburenganzira bwo gukora ibyo mwishakiye uko mubonye mufite amategeko abagenga muri ako gakiza mugomba kugenda munyumvira mugomba kugendana nanjye mugomba kubasumi mugomba kunyumvira ko ndi shobuja ndi umwami mushyizwe mwavuze ngo twemeye kuri umwami n'umukiza ubwo bwami bugomba kuboneka buri munsi ugomba kubaha Yesu nk'umwami ntabwo muri abanyu ngo mwigenge ntabwo mufite uburenganzira bwo gukora ibyo mwishakiye ntabwo umuntu afite uburenganzira bwo kwica no kwitera ibyuma no kwiyahura no ntabwo mubyemerewe ntabwo mufite umudendezo ntabwo mufite umudendezo wo kwemera mwishakiye kuko mutari abanye ngo mwigenge kuko mwaguze hari uwabaguze rero wowe watanze ikiguzi cye abafata nk'ibi nk'abaguzwe nyine muri abagurano mwaraguzwe kubw'amaraso ya Yesu Yesu yatanze igiciro cy'amaraso ye arabagura ubwo Yesu muri aba Yesu Yesu rero ari kubishyuza ari kuvuga ati mwikore ibyo mwishakiye kuko namaze kubagura muri abanjye natanze ikiguzi ntabwo muri abo mufite uburenganzira bwo gukora ibyo mwishakiye kuko muri abanjye mugomba kugendana nanjye mugomba kunyumvira ntabwo mufite uburenganzira bwo gukora ibyo mwishakiye kuko namaze gutanga ikiguzi narabaguze ntabwo muri abanjye ngo mwigenge ijambo rero ridukangura dukebura bene data mukijijwe bakozi b'Imana n'ijambo ritubwira ngo nyamuneka mwirengera mwirenga imipaka ntabwo twigenga twamaze kuba imbata za Kristo twamaze kugurwa hari igiciro cyatanzwe hari ibyishuwe hari nyiratwe ni Yesu niwe nyiratwe niwe databuja niwe turabe ntabwo turabacu turabe twaraguzwe ntabwo tukigenga ko hari uwatuguze dufite uburenganzira kuko yamaze kutugura turabe ntabwo twakwibye twishakiye kuko niwe ufite ijambo nta n'ijambo dufite kuko niwe urifite niwe watuguze yatanze ikiguzi yatanze yitangiye amaraso yaratugura twarabyemeye kandi twabyemeye ku bushake nta gahato ubwo twabyemeye nta gahato tukabyemera ku bushake tukemera ko tubaye abe tukemera ko twemeye kuba abaguzwe nawe n'amaraso ye akaba ariwe databuja niwe ufite ijambo ryo kuri twemere kuvuga ngo ntabwo muri abanyu ngo mwigenge kuko mwaguzwe igiciro mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe handitse bamwe baba batangiye kurengera bumva yuko bafite umudendezo ko bacunguwe ko ijuru ari iryabo ko niyo bakora ibyaha nta kibazo ariko uyu mwanya tubwiye yuko tutari abacu ngo twigenge kuko twaguzwe igiciro mwami Yesu ni wowe uzi igiciro watanze ko kingana kurusha uko twabimenya barakubabaje ku musaraba bakwambitse ubusa imbere y'abantu bagukojeje isoni hari ahantu bahuriye n'ibikomeye rwose ni wowe ubizi kuturusha uko twabimenya mwami Yesu tugushimiye ko twibukije yuko dukwiye kujya twibuka yuko tutari abacu ngo twigenge kuko twaguzwe igiciro kandi iki giciro ni amaraso yawe watanze ku musaraba mwami Yesu ndakwingize kugira ngo buri wese uri kumva ijambo ryawe n'abazaryumva nyuma nanjye ubwanjye uduhe kwibuka ko buri gihe tutari abacu ngo twigenge kuko twaguzwe igiciro bigatuma tukubahe igihe cyose mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe nshuti yacu ni utwikorerera imibabaro